uretse gato ntabwo nibyo tugiye kuvugaho mumpe umwanya nsobanure mufate umwanya nabyo birashoboka tega amatwi bamwe umucamanza urebe impande zombi tega amatwi yego nakweretse igihe inkuru yandikiwe n'igihe naraya majoro ari kuri iyi nkuru tugende gato ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere mugomba kumenya first of all ntabwo iyi account yabaye hacked urukunyumva iri mu maboko ya nyirayo uretse gato ndakubwira impamvu umuhakazi iyo yahakinze ntabwo apostinga ngo asibe uyu mwana w'umukobwa yahise abisiba yayishyizeho ahita yisiba ubu ntabwo iri kuri account ye icyo ni icyambere urukunyumva Sankara yayishyizeho wenda agiriwe inama urukumva kabiri niba atagiriwe inama kwari gutambutsa ubutumwa akanga jump akabivanaho si urukunyumva ibi byavuyeho ni kimwe n'icyambere bivuze ngo account ntabwo abaye hacked account niwe uyifite turi kujyana icyo ni icyambere icya kabiri waruvuze ngo source igihe cyafashe tureke kugihe inyarwanda zabyanditse gendero b'inyarwanda gendero New Times bamaze kubyandika bose none duhamagare buri munyamakuru tumubwire ngo source ni yihe no ikintu mugomba kumenya ho yavuye kuri urakoze cyane rero umunyamakuru umva ukuntu bigenda iyo kubyamamare nk'ibi ngibi source y'akantu gato ya nani Sankara urimo kunyumva Sangandandisa afite agahinda yacu ibyo ntabwo bitureba azironga byakozwe na account we ni erega niyo baba bamuhakinze turi kumwe umunyamakuru w'imyidagaduro ababonye akazi noneho iyi ni inkuru iyi stati yonyine kuri account yuriya yabaye hacked yabataye hacked umunyamakuru w'imyidagaduro yamaze kubona inkuru hanyuma noneho indi nkuru ikaza kuboneka uri ari kuza kwisobanura niba atari we hanyuma rero iyi ni inkuru hanyuma ikindi ntabwo uyu nguyu bamuhakinze ikindi Kenzo ntabwo bari gutwika ahubwo ikindi kintu ngiye kubabwira ntabwo abana uyu mwana ntabwo azasubira mu Rwanda muzabireba agiye kwideklara simbibabwiriye hano kuki yasibye amafoto y'umugabo we ibi yarabisibye mugende murebe uriya mwana mu kiganiro yakoze ejo muri nibwo byahise bigaragara kabwiye kano kandi karakanira niko nkunda uyu nguyu bameze nka Brenda Fassi kandi kagufi bijya bivamo ntabwo bikunda kabisa Idrisi baragusikaminze okay banyarwanda kazi mugera kuri 800 mu nkurikiye ubu turi kuvugana Irene Murinda habi yatandukanye na Idrisi sorry se golfa Irene niwabana na Idrisi Irene yasezeranye ibi bintu Dekati yarabibabwiye mwanga kubyumva banyarwanda kazi ubu ngubu hagiye kubaho urukumva icyo bashakaga Irene Murinda habi atandukanye na Idrisi ubu ngubu hagiye kubaho gupasura imitungo kunyumva operasiyo tugabane irarangiye tugabanye ni wanga subiri wanyu muri Senegal ni Senegal harya ni Burkina Faso baragusubizayo wikoreye imbabura turi kumwe so ibingibi iyi ni operasiyo uyu mugabo yakinnye urumva turi kumwe nyuma ya channel bro nyuma ya YouTube muze ntambara ya YouTube channel ni ukuvuga ngo filime game over uyu mugabo bagiye kumutoza amashashi ariko baba bamuhemukiye ntabwo Kenzo kino kigabo nacyo cyagize irari n'amarangamutima y'indirimbo atazi ko kuri Mayibobo uyu mugabo narari y'indirimbo yagize ko zirya ndirimbo ntazumva imyaka 5 se irashize imyaka 5 yikese urumva irera kwakana kamushyira mu mwana narari y'indirimbo yagize uyu mugabo nandi nta kinyarwanda azi nta kinyarwanda azi yakunda indirimbo gute se babarira nyumvira ariko kandi Sankara nawe yavuze ko n'abantu babasirimu bro ntabwo indirimbo zigira ururimi nose ko mukundikiza urumura cyumva ko muri bamugira indirimbo ziringara mwumviringara nkanjye no sense ntabwo indirimbo igira ururimi umuntu araririmba utumva ko mwumva igispanish indirimbo zazo muri indirimbo za Koffi Olomide abantu mufite indirimbo za kucinakaho umva beat kucinaka awiro n'umuntu niwe nemera cyane uriya muvi so ikintu kiriho ni iki ngiki urukumva uyu mugabo baramusikaminze ibi ngibi Dekati yarababwiye mwanga kubyumva ariko none tugaruke Kenzo uvuga ngo nukugira ngo wadefaka amabwiza ukora igikoma kiraryoha umugabo umunyamahanga baramwibye
Irene Murinda nkuba yibye umunyamahanga w'abandi. none Godfa uyu mugabo afise imitungo ingana gute mugabo Yari afite amavuta yasimbuye abakazungu bose mu Rwanda. Ngibyo bintu ngo Vestina yapostinze ntabwo ndabyemera ndabyemera ruko ariko none icyongereza yagiye akoresha icyongereza cy'ababa uzi impamvu jemvuye kuri account ya Vestine nta foto nimwe ya mariage canke y'umugabo reka yabisibye kare yarasibye abangaba baje kwidekarara Murinda nkuba uyu mugabo ari mu kazi ku kaboko mujye mu mutinya buro uyu mutipe Godfa kwidekarara he muri Canada baraza kuvuga iki uri muzima nyamunsi uzi ngo arasubira i Kigali nawe baraza kwidekarara bavuga ibiki tegereza urabireba abandi se bavuga ibiki so gahunda uko iteye rero uko muri kubireba ubu byarangiye uyu nguyu noneho ndebera hano icyongereza kirane bro icyongereza cy'abagabo barinda ingagi mu kinigi none se uzi ko isa senya urugo muri iki ni icyongereza cya Google Translate oya iki cyongereza cyanditswe na Irene Murinda habi uyu ni Murinda wanditse ibintu ariko uyu ni Murinda wanditse ibintu none urabona uyu ni Murinda habi wanditse bino bintu arangije amakuru mfite uretse gato yakoze kano gakoti uretse gato se yagakoze arangije kugakora amakuru mfite amaze kugashyiraho Safi Madiba aravuga ati reka na Yuda ntiyakwandika icyongereza ngicyo siba niwe Safi niwe bimusibishije Safi Madiba niwe ubwiye avuga ati mwakoze nabi ChatGPT ntabwo ari ukisobanura kuko reba hano none se uretse gato uzi ko umuntu agaragaye kuri uretse gato uzi ko avuze ko n'undi mugabo agiye gushaka azabanza kumenya iwabo inyina na se nangu murebe Sankara ntusobanura amafilime y'icyongereza niba utatwiba The next man I choose to be with, I will first get to know him well, know his family, and know everything about him. No one will ever use me again. Wait, take care. Yo. Guys, mutapping the screen. Munemo. Abantu bumva ko bahakenze Vestina munemo. Abantu mushaka kuzamuka mukare kuri kambashirireho gora mushoboye ingana no nyamara Godfa ibi bintu uriya mukobwa tureke kumujajinga. Ashobora kuba hari ibindi bintu yabonye kuriya mugabo ibiki bidahuriranye n'amahame yiwe urakoza sante egorata Kenzo yes uretse gato n'amahame yiwe nyamara aba West Africa bafise ibindi bintu byabo ubwo mugiye gufata iguriro mwita umurozi unyumvira abantu birashoboka umuntu ni mugarozi mumugize umurozi ibyo by'uburozi ntabyo amije turi kudahutinga none muvuze ko wowe wibanze ku kintu cyo kuvuga ngo Irene ngo yasikamiza umugabo ariko kimwe no gusanga uriya mwana arageze mu rugo agasanga mugani wa Kenzo uriya mugabo afite n'ibintu asenga cyangwa afite imigenzereze ye bidawe na Vestina umwana akavuga ati birashoboka ariko abanyarwanda kazi nta muntu ndi oya kemva ku rundi ruhande ndagaruka kuri Kenzo tujye tuba nk'abacamanza kuri umucamanza uregwa n'uregwa akubande zose mukore kuri iyo goro umuntu igitekerezo umujaji yumva both sides either offender n'abaye boss akumva impande zose reka mpamagare b'abanyamazina kuko urabona iyi niyo munsi ya next man I choose harimo hakubiyemo ibintu byinshi bro nzabanza kumumenya hakubiyemo menya umuryango menya akomoka menye Kenzo ufite ubwenge n'ubwo ari bucyo bukoresha neza ziba ahangaha munsi hakubiyemo ibintu byinshi bro mube muretse hano ibintu birakaze umuntu ushaka kuzamuka kuri Panamanza kuri gora mugakorwe mu nda nk'ubwo Arise hita uzamuka turaha dufite uburwana n'iki koko yo Opionika yo waramutse nyuma yo kureba ibintu byo kwa Vestina wumvisha ugize ubwoba mu nda ntakubeshya igishuti urimo igifu inkuru umutwe w'amakuru umva ukuntu uza kuwandika bitewe n'amakuru mfite andika ngo urukumva Irene Murinda habi akoze divorce nande cyangwa amaze gutandukana na Idrisi operation tubigabane operation tumukwe irarangiye ibaze nyuma y'iminsi 136 gusa warayibaze niyo bamaranye yuzuye ejo 136 yuzuye ejo
uretse gato ni gute wagiye kumenya wagiye kubara iminsi y'urugo rw'undi muntu aho ni wari umunyamatiku nibyo bitubesheje wabaze iminsi Vestine amaze mu rugo n'umugabo we 136 wamenya amajoro bakoze umva ibi bimara byabaze kuva ku munsi w'ubukwe wamenyera uretse gato reka dusesengure wamenyera niba yaratwite iyo nika niko kuko uribuka ba Pastor Claude babivugagaho bavugaga ngo iki bavuga ko ngo Vestine yatwite bamwe bati yabyaye ariko byari bihuga kuko iyo umurebe ubona nta gutwita pe ibi ngibi rero nk'umusesenguzi urabona ibintu bishingiye kuki uribuka hari ikiganiro Vestine yakoranye na Emily ego abuza Dorcas gushaka ngakiri umwana ego iyo ugibuka muri icyo kiganiro Vestine araza yavuze ngo ngibaza umuntu utarangiza ayiwe uburetse gato ngo uburetse gato ngo iki uze kureba icyo video birimo mu kiganiro kabisa ko umuntu ukora ntarangiza umugabo yarakarongoye kabura umwuka karahunza igitsina niba nkumvishe neza wambabariye mbere yo kuza kuri pano ukakankatira ukakamba gisubireho umbabarire ukankatira ukambe hanyuma none unyure kuri pano thank you banyarwandakazi uyu mwana umuntu utakugira igitekerezo atangana kandi kuri gora azamuye yo showbiz nyarwanda ibamo nyabingi buri mwaka ugiye gutoboka uretse gato umwaka ushize baburandinze Heineken umwaka ushize baburandinze Heineken oya se none ko yabitwariye uburetse gato bamwita ngo dufano ari imbeho kanema agapira shiramo agapira kuko ni ikiganiro gitangiye kazane babarangi Pastor Claude mureke tumwumve ngo iki aba none bagiye kumbwira ko inshuro yamurangirije mu mureke mwumve abangaba bro ni gute abantu bamenye iminsi bamaranye Jesus babaze guhera ku munsi w'ubukwe ngo iminsi ngo ni iminsi ngahe 136 ni gute babi bro ibaza ariko aka kanya bayimenye bate amezi babaze guhera ku munsi w'ubukwe okay tugiye guhama undi muntu nahamagara kuri iyi nkuru ni kamarade umwana amaze igihe atambara impeta ubwo ni gute wagiye we umusesenguzi w'intoki z'abandi uraje nawe Alice we ntamaze igihe atambara impeta no none inkuru yose ikubiye muri nani iyi ya nyuma urakoze cyane the next man ayo makuru wese ngo ndifada watuje ko nanjye ndi imbere y'imashini banza nkifungurira hano YouTube ndagira kandi akwiye mwemeye kigo ryano ntabwo biri gukunda memuretse hamagara umushu uburetse gato mwemuretse gato umushu ni igihadi uburetse gato nawe umuhamagara umushu karakubaye gasuko byuka gakubitwa n'inkuba gasuko yamunsi yo ese calling cyangwa linking calling ntago ibiri WhatsApp ntago biriho ntago ibiri ntabari ku murongo kanze ndebe undi muntu Jihad si ntabwo ari kugera yadashaka ari mu kiganiro y'amasaha ni 5:00 Jihad kamaze muhereza karakabora ko sundi rwakabonye para update umusaza uru rugo rwaba rwihuse sanga mugumeho gato
buretse kiriya Jesus kiganiro si wakirebye cyaba ari abana iki kigabo ubu gusa amasa ntabwo ari gukora Godifa nyuze kuri Instagram ariko bro niyo content buri mu influence bongeye bariye oya nciye kuri Instagram amasegonda nuko nasharinga screen ngo birebe yewe buretse gato linking okay the cat iri gucaho Isonoko ntagakwitaba inde Decat aya masaha ni sangahe iwabo ngo bari hafi sangapi mutapinge mukore kuri iyo goro muzamuke mutange ibitekerezo ariko Isonoko ngo ko ntabwo iri available oh linking okay yeah. okay munshakire ntuza mumpe nimero ya Idris ego mwana yanje ntavuga igifaransa mumpe nimero ye Godifa oui Godfather oui nufite phone ebyiri binyuze kuri Instagram gato buretse gato ko se winyoreza kuri Instagram nanga birahagije bite byawe aho ntabwo ushobotse bro Yesu nicyo kiganiro niyo nkuru ngo ya mana araruhutse ntabwo araruhutse oya nyampana araruhutse ariko nibyo abantu muri gushyira muri request agiye kwisangara mu mitwe abantu muri gushyira muri request Alize wapost nk'ubejo ni posting amafoto kuri Instagram okay abantu bose ngo yamano mirirwa siba none uzajya posting yatandika ati Idrissa divorce buretse gato ngo yaramubyigaga ngo no muri Kiss FM nicyo kiganiro uyu buretse gato ngo yagiraga ati niba mbyumvishe neza ibyo uriya mugabo atubwiye ngo ntabwo arangiza ngo uriya mugabo ntarangiza niko tubyumvishe tanka wowe warabyumvishe mu kiganiro ko wacyumvishe uriya mutipe niko atubwiye uriya mutipe wahamagaye atubwiye ngo ntabyo numvishe uriya mugabo ntarangiza reka bagakate bakame reka bagakate bakamutema reka bagakate tukumve rega ngo iyo ariko uyu mutipe biragaragara ko atarangiza none atarangiza ni icyo si kibazo kuki umukobwa niwe yaba afise ikibazo umva Kenzo umukobwa niwe yaba afise ikibazo muretse kwinjira mu buriri bwabo ngo pe garukiraho asa umva inkuru z'ibindi binyamakuru game over umva ikinyamakuru bita Umuyenzi Vestine agiye gutandukana n'umugabo we bamaze iminsi basezeranye kubana akaramata bahise bashyiraho kashi ndanyumvira divorce bayisinyemo aba batipe nta miyaga mani imihanda izatwibuka umva umuntu ukuntu Godifanye nakubwiye ngo buri uko umwaka ugiye kurangira Kigali wagira ngo ari Nyabingizi zagurukira showbiz umwaka ushize ngaho Heineken ni ngaha amashanga ngaho ibiki reka manze nkora ifoto neza kugira ngo nyishyireho bikunde ariko umugabo yarebaga nabi n'ubundi twareba ko zose yamushata atamureba uyu mugabo baramusikaminze ariko okay haje umuntu nkorera akantu ngo Vestine atandukana ni Shaka mbabwize kuri Godfather TikTok bazayimurekere ngo marriage in Rwanda is a business it's a hangasi sawa sindikoze neza oya aha ni sawa mugatwara uko noneho ndahamagara ndemwoka byara muri bunyitabe mpamagara ribu bari baberanye ntago bari baraberanye pe uyu mukobwa baraberanye ribu iradusobanurira ribu irabizi ivy'urukundo oya ribu igomba kudufasha ibafasha mu bihe
ewe hano hari abantu bivanga mu ngo z'abandi nibo kambama naho abantu 900 batareba kuri Gloria Godfather badataba abantu bari kuri pano ibi ntantu bihuriye abashaka namwe mukabyubutindi mu mitima mwe muretse gato bashaka kumva itiko ariko bazari ko oya Godfather ibi bintu ushaka kufunga pano ubuse abantu 900 ntago bamutamo natwe turiho ntibadutamo abantu none se mwaje we azabaye amatiku wenjoying baruka mu mutwe no mu mitima none waje gucuruza inkuru y'uyu mukobwa ngo bagwa amakoyini inde urarimba urwo bonye wanyatse ndimo ndavuganira wowe ngo nagurisha inkuru y'uyu mukobwa sindi muri station mo editinga ndi gukubwa sanka uza abantu bari kuviye inkuru ni ba Rudoviko abandi bari gucuruza imboga kuri Bazirete abandi bari guheho uduhinja twabanyirabuja za nyamunsi ziri ahangaha n'ibitumbikwa aha zamuka singuye still yego rat muceceke mwumvi amakuru mfite ngo nyuma yo kugeza i Kigali ukumva ko ari wo mwami w'abagore amakuru biravugwa ko ari wo wihishe inyuma y'iyi nkuru nkoherereje sorry iyi nkuru ya Vestina wamenye ko Murinda habi yatandukanye na Idrisse Murinda habi yatandukanye na Idrissa usurumva ibyo bintu Idrissa zo yagiraga yakoranaga na Murinda habi reba iyo nkuru nkoherereje ntabwo abimenye ntabwo nabimenye Vestine amaze gukora reba iyo boro nkoherereje ndabibonye wabibonye nyuma y'ikiganiro cyabereye muri Canada Vestine akabwira muri umuntu we ngo niwibeshye ugashaka uri umwana muto nzakwiyica zagushishura arangije yongeraho ijambo ngo uruzi umuntu utarangiza ngo uruzi cyangwa ngo urabone umuntu utarangiza mu yandi makuru cyangwa mu bindi bisobanuro uyu mugabo ngo ntabwo yasozagira urugendo rw'urukundo rwajyaga ikana uvuga ngo Idrissa ni kabwira Idrissa ni Baritazari Jay ibivugwa ndi live nkurikiwe n'abantu 1000 barenga urumva ibivugwa ko ibi bintu cyangwa uru rukundo rw'aba bombi yari business umuntu bita Murinda habi yapanze kugira ngo bibe uyu mugabo w'umunyamahanga ibi bintu byaba bifite aho bihuriye n'ukuri nyuma yuko hashize iminsi 160 n'ingahe abanyarwanda muri ko nkurikira batubwiye ko ari iminsi bangahe bamaranye imyaka 162 iminsi 133 abanyarwanda barayibaze so nyuma y'ibi amezi ane nyuma ngo 136 niyo bamaranye 3 months 4 months mutasi nawe adacaho ko yanze kubana na Rugume byemewe n'amategeko so icyo mbazwa ibi bintu byavuzwe ariko Dekata kabisakuza abantu ntibabyumve byafite ahantu bihuriye n'ukuri ibyo bintu se byuko uyu mugabo bamuskaminze bishakiraga ubutunzi bagiye gupasura ukuri guhari ego ibisimba ivuga kubera ko ndi inshuti na Irene ego ariko ngiye kukubwira ukuri guhari Irene nta ruhare yagize mu ikundana ry'abo bantu babiri iyo uko ni ukuri ntago kaboko yarugizemo ushingiye kuki ushingiye kuki ko nta ruhare yabigizemo no kuvuga ngo Irene nawe yagiye kubona Idrissa aturumbutse ntabwo we yari amuzi yikundaniye na Vestina bisanzwe ibisimba ivuga kuko ni inshuti na Irene urukanda rugucinya inkoro noze ubwo uri kuvuga kandi aribyo uri gukora oya ntago ni muri kandi nkubwira ko sindi kuvuga kuko ni inshuti ye uri kumva ariko ndi kubikubwira nyine ngo kuri guhari ukuri kwa nyako ego yaje nyine nkuko nawe ushobora kuba watirita Dorcas usigaye ego bari kubakunda saa Irene hugaza kuza kubigaragaramo as a manager wabo bana yari manager w'urukundo rw'uriya mukobwa oya ntago ari manager w'urukundo Godfather agenda gake Irene yaje nka manager w'umuhanzi umukurikiranira ibye hafi ndetse no kumurinda aba bana bazajya baprodinga ubusa ibyo simbivuga ko ni inshuti na Irene ndabivuga nk'uko uri guha
kubera iki ibyo byose akabiviramo akahita atanga umwana nka se? Oya ntabwo yamutanze nka se, yamutanze as a manager kandi uzi neza imikino ibera muri ibi bintu bya showbiz. Arebye nabi umwana we bashobora kuba bagira gute bamukoramo content kandi we nta kintu kimwungu. Network z'i Kigali. Jay, ntabwo ngiye kuvuga nk'umuntu utiyumva muri Rene. Oya, murabivuga nk'umuntu ushaka kunteranya nawe. Oya, urumva Irene hari ukuntu njya nshaka kugira ngo byishakemo mwiyumvemo ariko nkabibura. Ariko singiye kuvuga nk'umuntu nyine kasinzi kandi urabizi wenda ni diamond yanyinjiye ariko izamvamo. Irene ntacyo atwaye. Irene ntacyo atwaye pe, mbabarira uzamukure ndabigusabiye ndinginze ndatakambye. Irene umuvandimwe. Jay, none iyi nkuru kimara kuyumva ucesha urumeza byari bikwiye ku mwana w'umunyarwandakazi ku minsi 2 guhita atandukana n'abashaka. Inkuru yo kuyumva nta gitangaza kirimo. Yego. Nshimishije kuba umwana w'umunyarwandakazi yakagaruka mu rugo. Kuba urumva wakwihanganira ko uwo mwana bazajya barara bamucindura bamutimbura bakanamupfubya. Ndishimye cyane pe. Urabeshya. Jay, urakoze cyane ndabizi ikiganiro n'igisoko uraza kubirambura. Ngaho ndagushimiye ntabwo nari nzi kuri muri operation tumukwe. Ntabwo ari operation yewe ndimo ariko ntabwo umwana w'umunyarwandakazi yaba ari aho ngaho bamubabaza. Yego. Urumva? Ariko yari kuzayi. Yego nishimire ko guma za Burkina Faso bamutimbuza za rakirete. Oya. Ariko yari kuzagera akayimenyera. Oya genda shawe afata umwana ukamuzirika ukamuboha ugashaka gucindura. Reka mfite n'undi muntu ushaka kugitekerezo hano. Okay. Nawe ufite icyo ashaka kuvuga. Reka mwumve. Yego. Ni akamwana ku mwana tahe rwose. Ariko kumuza ku nteke zo kwiyaho. Niko yaka. Yes, giraffe. Ubwo uravuga ngo ndabizi wigeze gusengaho utaragira. Birakwiye ku mwana w'umukozi w'Imana uririmba tukagira aya masaha agiye kuba ahitse asenyurwa ananiwe kubaka. None ko kugira ngo bamwice ndumva ibyo bibazo ari guhura ntiyatagaza mu rugo abagabo bahari azashaka undi aracyari muto. Hanyuma yaka wowe ibyingo kugiye gusaza utarongoye ko byakunaniye ibyingo bifite mike gitekerezo. Umugore ndamufite kandi nanagushimira wanabimfashijemo kwa dufaranga wateranyije nitwo naguze ibikoresho byo mu nzu nabitanga yaratuma. Urakoze cyane yaka. Kugira umugore rwose niwe wabimfashijemo rwose. Urakoze cyane. Nta gitekerezo muri kumpa kuri iyi nkuru. Munyihanganire gato nta gitekerezo umuntu mushobora kumpa igitekerezo kuri ibi bintu wabivuzeho ko ari scam. N'umuntu bita ntuza n'umuntu bita Jihad. Abantu 1200 mu nkurikiye reka twumve niba Jihad aboneka. Ngira ikintu mubaza. Mutinga Mike. Umuntu wakoze kuri Galaxy nazamuke. Hari umuntu wakoze kuri Galaxy kanze murebe mubwira ashyire muri request azamuke. Ndi mu rusaku. Jihad wo gapfuye ntabwo uri mu rusaku ngo nagutashaka kunyitaba. Umuntu wakoze kuri Galaxy bamwita Still Perfume uzamuka abantu bagufollowing. Still Perfume ngiye guhamagara murabyumva. Noneho hari iyi nkuru mugiye gutungurwa nayo. Ibi ngiye muri kureba hano kuri uyu mugabo. Amakuru ndayafite. Amakuru ya Idris ndayafite. Ntabwo wasenya urugo uvuga ko umugabo kuba afite ikintu kinini. Opionika waje. Opionika wamaze kuza. Oya reka mbonye uyu nguyu Claude ndamubona. Reka mwumve. Yakana gasuko bashyigikiye ko uri mwana ngo ataha akahukana. Mutapinge screen mwumve. Opionika zamuka. Niba uri kunyumva.
abantu 180 bari gusaba kuzamuka kuri pana ariko ndumiwe Godfather ndabashyiremo gashyirwa inyongero mwe ntago bazamura ndebera nyamunsi we muretse gato bwana Korode waramutse we isoka gato nk'amasegonda 2 birihutirwa birihutirwa Korobe ishano ryacitse umurizo wabimenye nabimenye kandi kiganiro nyire kwe kwikaza TV uravuga kubyerekeranye nande na Vestina urakoze cyane nk'umukozi w'Imana reka tubyigize mu mwuka wera kurana umukozi w'Imana nanze guhamagara abanyamakuru badafite aho bahuriye n'umwuka wera ibi bintu binsobanurira mu magambo magufi Korode ibi ngibi byaba bisobanuye iki ibi bintu warabivuze bakwita umusazi narabivuze kuko narabirebaga naravuze uru rugo nta ruhari rurasenyutse abantu baravuga ngo ntabwo ari byo ariko kandi umutima wanjye ucitse ururondogoro ndumva umutima wenda guturika kuko murinda habire na haturibaza murinda habire ne kugeza ubu muri Canada abyifashe mate kuko tugiye kubona nari ndi kumwe na Nepo w'Urugendo TV yego n'ubu turi kumwe ku rukiko rw'ibanze rwa Nyamata twari twaje mu rubanza rw'umusitari Silas Nzabahaye wafunguwe ejo bundi ari mu rubanza rwa divorce n'umugore we tugiye kubona tubona kuri Instagram ya Vestina Nepo niwe wabimbwiye w'Urugendo TV kuki bibona duhise dukora ikiganiro ariko kandi ntabwo birababaje cyane birababaje ibi ni ugukoze soni umupasitoro wo mu itoro rya Eglise des Amis Kicukiro wabashingiye ikindi cya kabiri ni ugukoze soni ababyeyi societe nyarwanda itoro rya ADEPR by'umwihariko umunsi Vestina asohoka mu itoro rya ADEPR ntagaragarize itoro rya ADEPR uko twavuganye n'umuvugizi w'itoro rya ADEPR Pastor Ndayizeza yaravuga ati ntabwo nigeze mbona Vestina n'umugabo we nta nubwo bageze ku biro by'ururembo rwa Ruhengeri ntabwo bigeze batubwira iby'ubukwe bwabo ngo tubyange rero birita bivuze ngo Murinda Habirene ni ikibazo gikomeye cyane kuri Murinda Habirene hejuru y'aya magambo uyu mwana w'umukobwa yatangaje kandi n'ubyibuka Godfather bakoze ikiganiro kwa Irene Vestina na Dorcas Murinda Habirene bari kumwe Vestina abwira Dorcas ngo wibeshye ugashaka ukiri muto ngo nagukubita harakandi kandi ukiyongereho koro yaravuze ngo urumva yaravuze ngo uruza umuntu utarangiza ni ikibazo gikomeye cyane ariko Godfather waguhane Paul Urugendo TV ari we uze mbere yuko ugenda ikintu ndi kubaza muri Bibiliya cyangwa mu ijambo ry'Imana biremeye ko umwana w'umukobwa bakomeza kumuturubika adashobora kwihanganira umugabo bitewe n'ikintu kinini kuko niba umwana avuga ngo uruza umuntu utarangiza wagira ngo umwana yishwe n'uriya mugabo bari abanyamakuru bafite ibintu binini ni ikibazo gikomeye cyane biramutse ari uko bimeze ni ikibazo gikomeye cyane kuko buriya icyambere ubutunzi hari abantu benshi bakurikira ubutunzi bashaka bakurikira ubutunzi ariko batazi n'ikindi batari bwarebesha amaso yagombaga kubabona Vestina rero mu yandi magambo yavuzwe ko umugabo we Idrissa ari umutunzi ari umuntu uyoboye imishinga mu bihugu bitandukanye ari umunyamafaranga ariko se twibaza niki noneho gitumye ashobora kuba yadivorce muri aka kanya agatangaza ngo niyongera gushaka umugabo wa kabiri ntazahubuka nk'uko yahubutse kwa iminsi 136 niyo bamaranye yonyine ni ikibazo gikomeye cyane n'amasaha 12 n'iminota 41 n'amasegonda 12 ubuse urabaramo n'iminsi amezi angahe bamaze muri Canada hari ubu nta mezi 2 bari bwamare muri Canada oya ubushyamo nayo kwidekarara kuko amakuru mfite ngo baragiye kwidekarara Vestina ikibazo gikomeye cyane so ahangaha rero ubuhanuzi nk'umukozi w'Imana mpanze utanga ubutumwa hanyuma umpereza uwo mugabo niba hari nayo mvugane nawe Nepo Godfather ngwino urabona icyo navuga cyo nuko Satani ni umwanzi w'ibyiza ntawakifuza isenyuka ry'urugo rwa Vestina na Idrissa ariko kandi umuntu ashobora kuvuga ngo n'ababyeyi be bashobora kuba barabigizemo uruhare ntabwo tubirashinzwe ariko kandi iyo ugiye kureba uko iyo urebye umwana usoza ishuri rya segonderi ahita yinjira mu rushako hari imbere atari bwahabwe za ba nyirasenge inama za kibyeyi yarangiza agahita yirukira mu rushako ngo n'ubutunzi ngo babonye umugabo w'umukire ngo azabafasha ngo bagiye kubafasha kuri byinshi cyangwa bafasha ibi n'ibi ibyo nabyo ubwabyo
biri mu byatumye Vestina ahubuka mu rushako rwiwe. Biramutse ariko kandi ntabwo twavuga ngo biramutse twavuga ngo ntabwo ari ukuri. Vestina yabitangarije, yagaragaje ko yahubutse mu rushako, ko nashaka umugabo wa kabiri atazongera guhubuka nk'uko yahuze. Bivuze ngo rero we yidekaraye rwasenyutse, ahubwo yahisa abisiba rero abahungu bamaze yahise twamaze kwitereka, twamaze kubibona twabikuyeho. Reka ngo ene Paul Urugendo TV muvugana. Urakoze cyane. kujya mu rubanza. Urakoze po. Salama. Nyuma y'uko urebye urugo rwa Murinda Habi na Idris rusenyutse, wumvishe ugize ubwoba? Murinda Habi ahubwo Vestina na Idris. Njyewe nari nzi ko Murinda Irene na Idris baratandukanye. Irene karatari abantu Irene niwe wabanye na Idris. None se Idris yakoranye ubukwe na Vestina cyangwa yakoranye ubukwe na management ya Irene? Njye nabonye ariko asezerana n'uwitwa Vestina. Oya, yasezeranye na management yasezeranye na team yasezeranye na Irene. Komeza wabyakiye uti? Hari ibiguzi bumvikanye batagodifaza. Reka dukore kazi cyo. Warumbajije ibi bintu wowe wabyakiye ute? Ibi bintu wabyakiye ute? Byagutunguye wabanaga bizaba? Urumva mbere na mbere ni nakababaro cyane cyane ku muhanzi dukunda. Burya ubona umuhanzi aririmba indirimbo zomora imitima y'abandi. Mu gihe wavuga ko afite agahinda ndetse amaranye igihe kinini, ni ikibazo gikomeye cyane. Bya bindi bavuga ngo nuko mu buzima bwa social media, ariko atari bwo buzima tubayeho mu buzima busanzwe. Yego. Niba umuntu avuga ko atazongera kugira amahitamo yo guhitamo umugabo uyu munsi yahisemo, ariko ntabwo mentioninga niba ari umugabo we. No, uretse gato. Ahangaha ntituza kuvuga ntabwo ari amahitamo y'umwana, ntabwo ugeze agira amahitamo. Operation tumukweye yakozwe na Irene ikimara gutegurwa, bafashe umwana bamuhereza bamwohereza muri misiyo. No kuvuga ngo Vestine kujya mu rugo rwa Idris ni nk'ingabo z'u Rwanda kohereza abasirikare Darifuru, yaragiye muri mission. Komeza. Urumva Vestina mu by'ukuri niba avuga ko uyu munsi ari kunyura muri bad situation, bivuze ko bishobora kuba bijya gusa n'ibyo abantu bagiye basesengura mu kiganiro yakoze ubwo yahaguruka ku kibuga cy'indege i Kanombe yerekeza muri Canada, mu byitandukanye muri Canada. Yafite ibitaramo aho ikiganiro yakoranye na Murinda Habi ndetse na Dorcas bari mu ndege. Hari aho Vestina aryamaga hasi, hari aho Vestina ataka kuvuga ko afite inzara. Benshi bagiye babikomanta ibyo bintu avuga ati ni gute umuhanzi yavuye kuririmba kandi Kigali akahita afata imodoka imujyana ku kibuga cy'indege i Kanombe, akahita afata none n'indege imukura ku kibuga cy'indege imujyana muri Canada. Management noneho kubera iki abaye aje kubivuga kuri kamera kashonje, management ntabwo bamubaza, ese ntawe ubishinzwe, ese nta muntu umuvugana mu gihe amaze gutandukana n'umugabo. Byose nibyo ahubwo twakwiriye kwibaza, se niba umubyeyi, kuko buriya ni umubyeyi, kuko ushobora kuba ataraba umubyeyi kano kanya ariko yitegura kuba we, ariko niba agira mu ndege akavuga ati mfite inzara imeze nabi mperuka kurya ejo, bivuze ko mu by'ukuri hari abantu management ye itagireba kuri side y'uriya mukobwa. Urakoze cyane. Ibi ngibi byo wenda by'inzara umuntu wese arasonza, hari igihe yababuze n'umwanya wo kurya, atabuze ibyo kurya ko yabuze umwanya wo kurya. Byo birashoboka. Atabibonye. Yavuze ko atabibonye? Ntabwo yavuze ko yabuze umwanya. So anyway, ibi ngibi rero ikintu kiriho ni status yakoze saa 3 zuzuye, kuko nyuma y'iminota 16 bwari saa 3:16, ariko yaje kuyisiba. Bigaragara ko nyine wenda ashobora kuba yaganijwe cyangwa se yabikoze atabiganiriyeho n'abandi. Ariko buri ikintu cyane mbere gikomeye abantu bakwiriye kuganiraho cyane, bakwiriye kwibaza kuri iyi statement yakoze. Ahantu asoza avuga ngo sinzongera kwizera umugabo na rimwe mu gihe ntaramenya umuryango we, ntaramumenya, kubera ko uyu munsi ibyo biri kunshyira mu bibazo byose ndimo kunyuramo, yaba ari mu buzima bwanjye ndetse n'amahitamo ndi gukora uyu munsi. So bivuze ko we yamaze gufata umwanzuro tuvugana, ntabwo azasubirana n'umugabo we muri iriya mvugo. Umugabo avuga n'umugabo yanditse utanditse izina rye, ariko yivugaga we yavuga ko hari umugabo yahisemo. Ejo akababwira ati nahisemo yes. Urakoze cyane, ndagushimiye my brother.
Asante kabisa niyibutaga kubera ko ndi gukurikirana urubanza rwa Silas mbona wa undi byase ni ku murongo n'umugore we rwa gatanya turi buza no kumenya Silas ko urukiko rwamufunze rugaragaza ko yasambanyije umwana w'umukobwa ndetse bagaragaza ko na forensic yagaragaje ko ari wamusambanyije ngijana kwijana turibuze kwibaza ati se yaje kurangira bisubiye byose turibuze kumenyera muri no rubanza. Urakoze cyane ndagushimiye. Asante sana. Ibyo rubanza mpuriye he nabyo kimanza n'imanza turi kwa no kuri ntuza opionika urahari ngo uzamuke umva ikintu gitangaje ngo uyu mugabo ngo araturubika ngo ntarangiza urugendo rugo yari yatangiye mutapingi sibyo byiza Godfather oya ntabwo ari byo byiza ura mwana ibwara ariko man uyu ni umwana muto bro mwana uyu ni umwana muto warukirangiza secondaire urimo kunyumva ariko kaboko yaramufashe amushyira mu business zo kugira ngo bibura mugabo kunyumva uyu mwana nta bintu byingo bamwohereje muri operation tumukwe ariko utari kumva ntabwo kubyumva hano hari tumurye tumukwepe none se Godfather no dusubiye ku iyo post ya postinze aho munsi yavuze ngo ntabwo nzongera gushaka umugabo ntabanje kumenya iwabo iyakomoka bivuze ko hari ibindi bintu ubugiye umuntu avuze ngo uyu mugabo ikintu bagiye gukora bagiye